Mwiriwe Bwana Omar Shukrani. Mwiriwe mwiriwe. Turi ku mugoroba kuri uyu wa kane ni ku itariki ya 7 Ukuboza 2023 i Kigali mu Rwanda. Tuje ku isaha 2 z'umugoroba, aba nifuza kukubaza amakuru agezweho by'umweru kwa cyanye n'imirwano ikomeye yiribera mu bice bitandukanye bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umweru ku ntara ya Kivu y'Amajyaruguru yahuje M23 ndetse na FARDC. Amakuru agezweho kuri uyu mugoroba n'ayahe? Ikiri wao nuko ya mpuzentu wa majingwa yanga nyuma imu jiwa mshaki kumeze kuyo njira hao ni mindi biche bitanduka ni limu nye njero zaki. Jego, ibzo biche bindi M23 afashe kuri wakane ni bihe? Urumba ni biche binti zimazi minti wisa ni vivera mimi rigwano ndete kandi bifuga kama tura jivao bari wameze nga wa iti gireze wa jiva na njereza rgosa maira kuwera yu Kongo bari wale mbezgo na FRDC ndete na wazarendo sinzi wenda nimba na aje na mbira nime na mbira mbira jeyo njerira Jego ni njenzi kubitubwira Urumba ni midugu jitandu kanye njira ngo wenda nga musonga tiyo nundi baribara inje yemo kumuchu wezo harina handi lero wajevo njira ho naruvare harahitu kwa kadirisha harahitu kwa munyore harahitu kwa murambi nyamira anahitu kwa nyamira azonao izi nimba ataru gambere mababwiye yego kwa kabaya kabaya nawo naho ahani ibice rwose bagiye bagenda biyongerera urumva M23 komeje cyane cyane kwigira imbere rwose yego kugeza ubu ngubu umwukuraje muri uyu mugoroba imirwano yahagaze cyayira cyakomeje bo urebye harimo aragenda havuze utero shuma twato nahata amasasa akavuga nyine bitewe no kurumva aho abantu barwaniye harimo nabimwe bagiye basigara mu bice bimwe na bimwe cyane cyane nk'abazarendo ndetse n'abarundi nibo bakomeje kuba batiri mu manyiru urebye n'ayitwa za Kindu ndetse na Bihambwe iyo ngiyo zose ni inzira mu by'ukuri zisa naho zikiri kuberamo imirwano ariko nanone ntago bikiri nka mbere ntabwo bikiri nka mbere ikindi hari ikintu gisa naho cyabayeho muri ibi bice aho ubungubu amanetiwaka yagiye yaba Orange ndetse na Airtel ubungubu rwose nabwo kubona netiwaka ni ukujya hano kure cyane byagenze bite biravugwa ko hashobora kuba hari imirongo yaba yasenywe y'iminara ariko ntabwo turamenya ngo mu by'ukuri yasenywe mu buhe buryo ni bande bayisenywe urumva nabyo ni ibintu wenda turi bukomeze kugenda dukurikirana cyangwa se wenda akaba ari ukubura kw'amarezo bisanzwe ariko urebye uburyo bihagaze ntabwo ari ibisanzwe yego ku bijyanye n'imirwano yabaye kuri ubu ngubu mu makuru wari wampaye kare wambwiye uti FARDC nubwo iri gutsindwa urugamba iri kugaragara mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi ibyo byifashe gute by'icyo kibazo urumva ni ibibazo bikomeye cyane ni ibibazo bikomeye cyane aho aba FARDC bakomeje n'ubundi kugaragara mu bikorwa bibi cyane rwose byo guhohotera abantu ndetse no kubasahura barimo ibyo ngibyo byabaye mu bice bitandukanye n'ubundi aho ingabo z'u Burundi nazo zari ziri mu nyengero n'ubundi za mushaki ahitwa muri Ruvunda niho hari habereye ibyo ngibyo byose ariko abaturage bari bakomeje no gutabaza M23 ngo ibe yabatabara bamwe rero n'ubundi bakomeje kwishima kubera yuko muri ibi bice naho M23 isa naho yagiye hagera mu bice bimwe byabo Jego mu mirwano yabaye kuri uyu munsi wo kuwa kane ku itariki ya 7 Ukuboza 2023 biri gutangazwa ko ari imirwano yaguyemo umubare munini w'abasirikare b'u Burundi ubundi byagenze gute ni gute abarundi binjiye mu mirwano ko numva ko uyu munsi byabaye bitandukanye n'ibyabaye indi minsi urumva nyine urabizi neza ko hari muri mushacyari bice abarundi bari bafite noneho mu bice bari bafite basa naho banze kubivamo bakanga kubivamo ariko ahubwo bagakomeza kwijandika mu ntambara bakanga kubivamo kandi babona neza rwose ko intambara yahageze ndetse ahubwo bagafasha FARDC kurwanya M23 bakuyemo impuzankano za z'igisirikare cy'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba ahubwo bambaye impuzankano nyine za FARDC niko rero n'ubundi kwisanga nabo mu rugamba bakomeza kwicwa nyine nk'uko abandi bose bari kwicwa mu rugamba urumva abari imbere birarangira nabo n'ubundi bahasize ubuzima nicyo gituma bakomeje kuba benshi
Yego mu mirwano iri kuba biri gutangazwa ko abasirikare b'ofisiye ndavuga ku ruhande rw'ingabo z'u Burundi bakomeje kugwa muri imirwano ubundi biri kugenda gute kugira ngo n'abasirikare bakuru bakomeze kuba basiga ubuzima mu mirwano urumva nyine ngewe ikintu kimwe nenda natangiye gukurura amakuru nuko hariho kubamo ikintu kimeze nk'akagambane ikindi kandi hakabaho gushigana kw'abasirikare b'u Burundi bigatuma rero abasa naho bayoboye abandi bababanjirije imbere kugira ngo babatinyure bikarangira n'ubundi babarashe nabo akagambane ko na akagambane ngo karimo karakorwa na FRDC ndetse n'abazarendo bitewe n'uko ngo ababarundi babarusha umushahara bivuze ko bari kubigiramo uruhare kugira ngo umubare munini w'abasirikare b'abarundi basije ubuzima rwose ngo bamwe barimo barabigiramo uruhare yego kubijyanye na morale y'abasirikare b'abarundi baje gutanga umusaza kuri FARDC kugeza ubu ngwihagaze gute mu gihe ku mbuga nkoranyambaga twatangiye kumva amajwi ya bamwe bari gutabaza ubundi mu by'ukuri bimeze bite amakuru ya nyayo n'ayahari ikiriho nuko nyine bakomeje gucika intege kubera yuko bakomeje kugira ibyago bikomeye mu ntambara kandi urumva ibyo biri kugera ku mbuga nkoranyambaga none aho bicaye harimo amafoto amwe n'amwe akomeje gucicikana bagaragara bicaye bayobewe bubitse imitwe mu maguru bafite ibibazo bikomeye cyane urumva nyine nta morale bafite urebye sinabo gusa kuko n'abazarendo ndetse na FARDC bose basa n'aho bacitse intege ku rwego rwo hejuru yego Bwana Omar Shukrani ndakumva ubundi mu by'ukuri abasirikare bagwa ku rugamba bashyingurwa gute ndavuga ku ruhande rw'u Burundi ko baba batari mu gihugu cyabo bigenda bite abo wenda ntago turi kubimenya neza ikiriho mbere harimo bamwe bagiye bajyanwa iwabo bisa naho bajya bafata umwanya nyine wo gukusanya imibiri yabo noneho bakayijyana mu Burundi ariko ukurikije abari gupfa bose ukuntu ari benshi ndetse hakanavugwa bake ibyo ari byo byose ushobora gusanga hari n'abashyingurwa mu mashyamba ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se bagashyingurirwa hamwe n'abafarudc nyine kubera yuko ntabwo mu by'ukuri twabimenya uburyo kibiri kugenda arundi ibyo ni ibintu biri muri sisiteme za gisirikare cyane ntabwo tubimenya ariko harimo bamwe bagiye bajyanwa iwabo kugeza magingo ajya mu bice bitandukanye wambwiye ko uyu munsi habaye imirwano mu buryo budasanzwe ubona ubundi ariye mpamvu yatumye uyu munsi haba imirwano bitandukanye n'ibyari bisanzwe biba ko kuri uyu munsi yazanye imbaraga zidasanzwe ndetse iba no mu isura nshya ikiriho ntekereza yuko ari uko urugamba rwari rumaze kwigwa cyane by'umwihariko ku ruhande rwa M23 bari bamaze igihe barwiga babona uburyo ki bashobora kuzahangana nyine n'ubundi na FARDC n'abayifasha bose ntekereza ko ariyo mpamvu uru rugamba rw'uyu munsi rwari ruri ku rwego rwo hejuru bigaragara nyine bari barwiteguye bari bamaze iminsi barwitegura ngira ngo murabizi ko nk'uyu mujyi wa Mushaki ndetse na Antenne iriya musozi n'ubundi uri hejuru yawo bisa naho hamaze iminsi igera kuri itatu bawurwaniraho urumva rero byari ngombwa nyine ko batsinda urugamba bisa nkaho nyine bari barwize cyane kandi bafite gahunda yo kwavansa mu buryo bukomeye kandi ikindi bikomeze n'ubundi gusa naho munabimenya cyane n'abandi mukabimenya cyane M23 ikimara ubundi kwigarurira uriya musozi wa Mushaki byahise biyorohera kujya mu bindi bice kubera yuko gusubira inyuma muri ibi bice ku basirikare basa n'abatsinzwe biragoye cyane kuko ni imisozi igiye rwose yorohenye ukurikiye undi ni imisozi yorohenye waba uri inyuma arimo ararasa ubundi ndekereza rero ko ariyo mpamvu mwabimenye cyane kubera ko bigaruye ibice byinshi yego mu mirwano yabaye uyu munsi ibice M23 yigaruriye by'ingenzi wavuga ko bishobora kuba ari strategique kuri uru rugamba bari kuba barwana ndavuga ku ruhande rwa M23 ni ibihe cya mbere bundi nuriya mujyi wa Mushaki ariko nanone ku musozi wa Mushaki ikindi ni imihanda n'ubundi ikomeje gufatwa nk'iyi mihanda rwose ya
ya akawundu bihambwe mihanda ya yatimoka kuzamuka kuzana rufunda aho ngahose nahantu mu byukuri hari strategique abafasha mu kurwana cyane ahitwa kandi buri yana na nuto duce bigaruriye muri minota ya nyuma cyangwa se mu masaha ya akuze za mutsonga tinarubare ahose nahantu mu byukuri wavuga ko hari strategique abafasha cyane kurwana kuko byaborohera cyane ejo n'ejo bundi mwajya kumva mukumva ngo za rubaya zose zose ibice byose biraho ngaho inyuma birafashwa yego kare wari wambwiye ko hari abasirikare b'u Burundi batangiye guhungira ahitwa Karuba ba abandi bahungira mu rubaya kugeza ubu ngo abahunze bongeye kugaruka ku rugamba cyangwa bakuyemo akabu karenge ntago bagarutse ku rugamba benshi ariko kubera yuko urugamba rusa naho uyu munsi rwagiye ruva abasirikare hasigara bake cyane ntago bagarutse ku rugamba ahubwo bakomeje guhunganya waba wabashije kumenya umubare w'abafashwe mpirinda avuga aba FRDC ndetse n'abarundi bafashwe mateka kuri uyu wa kane uyu mubare wo ntago nawumenya gusikiriho nk'uko binakomeza gutangazwa n'ubundi na bamwe mu barwanyi ba M23 n'amakuru menshi agenda tugeraho y'abaturage baduhereza baravuga ko ari benshi ariko ntabwo umubare nyirizina précisément ntabwo ndawumenya ubu ahubwo hagezwa handi makuru n'ubundi yuko urugamba rukomeye nyuma yaho ingabo za Sudani y'epfo ziviriye mu bice bitandukanye zari zirimo icyiciro cya mbere rwose kikaba kirimo cyerekeza hadiya ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma yego wari wambwiye ko ushobora kuba waziteyeho akajisho zizerekeza ku kibuga cy'indege wabonye bimeze gute koroteje yari iteguye gute ikiriho bari mu modoka zabo nyine modoka zitwara abasirikare yabi zifunguye n'izifunze barerekeza n'undi ku kibuga cy'indege cya Goma urabizi ko bari bari hafi rwose abari bari mu bice bya teritwari ya Nyiragongo magingo aya ngaya nibo basha nkaho bagiye guhaguruka ni hatabaho ibindi wenda byo kuzishezera mu buryo butandukanye bararara bahagurutse kuri iki kibuga cy'indege yego nimvuga ko ari byakozwe mu buryo bw'ibanga kuko hano imbere yanjye kuri screen ndareba ku rubuga rwa East African Community Regional Force nta kintu banditse ndetse mu binyamakuru bitandukanye bari gutangaza ko kuguhaguruka kw'ingabo ntacyo ubu buyobozi bwigeze butangaza bwana Omar Shukrani kuba izi ngabo zigenda mu buryo bw'ibanga ndetse mu buryo wavuga ko butabwamenyeshejwe abaturage by'umwihariko bakurikiranira hafi ibera muri iki gihugu ubona nta yandi manyanga yaba ari gukorwa ikiriho njyewe ikintu mbona bisa naho izi ngabo zose zirimo zirava mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zifite ubundi buryo zirimo zirasa nabivuga mbese nko kugira ngo kuba nyine hari uburyo kizipuswa cyane cyangwa se nyine zishyirwaho izindi mbaraga zitari ku bushake bwabo nicyo kintu njyewe mba ndimo ndabona yaba ari ku gihugu cyabo wenda bababwira bati nimuve muri ibyo bibazo by'ibihugu by'abandi yaba ari ku ruhande rwa FRDC cyangwa se guverinoma ya Kinshasa ivuga uti tuvire mu gihugu ariko bisa naho hari izindi mbaraga ziba ziri inyuma yuko kugenda kwa buri kanya kandi mu kugenda mu by'ukuri twavuga yuko kudasezeye kw'aba basirikare bose bo mu ngabo za Afurika y'Iburasirazuba yego bwa buryo bwavugwaga bugomba kuzakoreshwa mu kugenzura niba ibikoresho byose bya gisirikare bazanye byose babikoreye withdraw babivanyemo bizaba byarakozwe kereka nimba wenda bari bubikore kugiye kuri kibuga cy'indege cyangwa se byaba byarakozwe wenda mu by'ukuri mu buryo buhishe ariko nta buryo busobanutse bwaba byarakozwemo kuko buramutse bukozwe baba babisobanuye ibi ngibi rero urabona yuko birahita bituma n'ubundi intambara ibita ikomeza kuba nini cyane kubera yuko murabizi M23 yiyemeje yuko rwose itazareka hari igice cyayo na kimwe yahaye ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba kizigarurira kandi murabona yuko imbaraga bakomeje kuzigaragaza urumva intambara noneho igiye kuba ari intambara ikomeye cyane ni nkaho yaba ari bw'igitangira yego kugeza ubu bimeze bite ku bijyanye n'imirwano wenda tugarutse muri Mushaki byatangajwe imirwano rero yatangiye kuva ku isaha ya saa 8 z'igitondo biza kurangira mu rukerera rwo wamenyekanye amakuru ko intare za Sarambwe zamaze gushinga ibirindiro mu mujyi wa Mushaki ufatwa nk'umurwa mukuru w'ubukerarugendo muri teritwari ya Masisi
kugeza ubu ngubu imirwano ikomereje he? Urumva bakomeje kuba bari muri izi nkengero n'ubundi za teritwari ya Masisi, ariko bakomeza gusatira cyane cyane imihanda ya Sake Kimoka, iyo mihanda n'ubundi zamuka kuko hari hagihahuriye n'imihanda myinshi yabari imanuka ipa Kirori rwe Kicanga. Iyo yose ni imihanda igenda ihahurira, hari imihanda n'ubundi ituruka za Sake yinjiramo. Urumva hakomeje n'ubundi kubera urugamba, ariko ubona rudakaze cyane kubera yuko FARDC ifite naho yahunze, kuko na suku 25 yakoreshejwe hafi umunsi wose, yabigerageje inshuro nyinshi ariko guhangana n'umutwe w'umuvyentura ngo babe bayikura mu mugi yabugezemo byo ntago bishoboka. Yego, ariko abavandimwe ba FDNB ndavuga ingabo z'u Burundi ngo kugeza amakinga ziri mu maza bira byo byifashe bite kugeza ba update ziri nizi? Urumva mu byukuri ngira ngo murabizi, nago noneho byaba ari ibintu bigihishwe, murabizi ko izi ngabo ubwazo zari zifite hamwe mu bice mu byukuri zigenzura muri ibi bice bya Mushaki. Urumva noneho kubera kwijandika mu ntambara, ubundi M23 yajyaga ibubaha ikareka ku Rwanda ndabikareka kubarwanya kubera ari ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, ariko magingo aya ngaya murabona barangije mu by'ukuri gucibwa amazi na M23, noneho birangiye n'ubundi yatatse mu bice nabo mu by'ukuri bari barimo bari bafitemo ibirindiro. Ubwo rero bagize ubwoba, nabo barahunze babirutse nyine, bakomeje kandi kugira ibyago hano kubera yuko barimo baricwa umusubirizo mu mirambo yose ikomeza gukwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga, n'ubundi harimo abasirikare b'u Burundi benshi. Urumva ni ibyago na kaga gakomeye ku FDNP. Yego, ni ibyago bikomeje kugenda bigaragara. Ni mu gihe kandi biri gutangazwa ko n'uyu munsi hari abasirikare benshi b'u Burundi bafashwe mpiri, ndetse abandi bakaba bari kuba batabwa bahasiga ubuzima. Bwana Omar Shukurani, ndakumva amakuru ari gutangazwa aravugwa ko kugeza ubu ngubu n'umwuka mubi wabamaze kuba wazamuka hagati y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi, aho FARDC iri gushinja igisirikare cy'u Burundi ko aricyo kiri guhabwa amafaranga mu gihe aba FARDC badahembwa. Byo bimeze bite? Ibyo ngibyo byo ni ibintu ngira ngo twagiye tubigarukaho kubera yuko ukurikije amafaranga yose ari guhabwa abacancuro, yaba ari abarundi ndetse n'abazungu, yose aruta inshuro nyinshi rwose ay'abasirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Rero bikomeje n'ubundi guteza umwuka mubi muri iyi ntambara, kuko kumvikana ntago mu by'ukuri kurimo kuraba kwiza, ntago bari kumvikana muri iyi mirwano kubera yuko n'abarundi basa naho ngo banakomeza kugaragaza imbaraga nke kubera yuko bavuga bati n'uru rugamba ubundi natwe ntabwo tuzi nk'uko twarujeho, nta n'ubushake mbese mu by'ukuri bafite muri uru rugamba, cyane ko nta n'uwo bagenzura nta w'ubacunga. Nimba nka bariya bari abamajoro ubona barimo barapfira ku rugamba, bisa naho baba bagerageje gushyiramo imbaraga ngo babwire abasirikare bato kurwana, ariko bo bakabananira bikarangira basa naho bagiye ku rugamba kugira ngo babatize imbaraga, bigatuma rero bahita babarasa. Kandi urabizi abamajoro ubundi mu by'ukuri kugira ngo azapfe kugera ku rugamba ari ibintu bidasanzwe, biba ari aho rukomeye. Urumva rero n'ubundi bisa naho hari mu mwijyana ariko ufite byinshi ukomokaho, cyane cyane nyine ubwo busumbane mu guhabwa amafaranga. Ikindi kandi kuba abarundi bari gukora iyi ntambara mu by'ukuri batayitayeho kuko bumva nta kisobanuye. Yego, ibijyanye no gutsindwa kwa FARDC ndetse n'ingabo z'u Burundi, ibyo nagerageje kubona ku mbuga nkoranyambaga, hari abari kuvuga bati harimo no kubaho ari kubaho akagambane, aho bivugwa ko FARDC iri kugambanira abasirikare b'u Burundi kuko batamenyereye ibice runaka. Bamwe bakavuga bati niyo mpamvu hari kugwamo abamajoro, bamwe bakibaza uko babageze ku mirongo y'urugamba bikabayobera. Byo uwo ibyo wamenyeho ni ibihe? Kuko ngo bari gushuka ngo amakuru nasomye aragira uti abasirikare b'u Burundi impamvu bakomeje kugwa muri iyi mirwano ari benshi, abasirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari kubashuka bakabereka inzira banyuramo bahunga bagahita bagwa muri ambushi za M23. Biragaragara ko abasirikare FARDC bababoshwe bikomeye no kuba barazanye igisirikare cy'u Burundi, kuko bahawe amafaranga menshi kuruta ayihabwa aba FARDC. Niyo mpamvu rero kuri ubu ngubu mukomeje kumva inkuru zivuga ko
abarundi bari kugwa muri imirwano byo iyo urabivugaho icyukurikije ibyo nawe wabonye ndetse nibyo umaze iminsi ucukumbura wenda ikiriho iyo ayo ngayo urumva nama yari yo kurugamba ariko ukurikije nyine biri kubera kurugamba mu byukuri ndetse n'impfu zato nahatoza abasirikare b'abarundi usibye ko atari bo bonye bari gupfa koko harahantu mukanya nkomeshe ntubise rwose akajisho ahantu hari kubera itabaro ry'ababivugwa ko ari abahibu fose bari gushingurwa mu cyubahiro ubona yuko nabo ari benshi cyane mu byukuri nubwo ari ibintu bikomeje guhishwa ariko n'abafarides barimo barapfa kuri ayo rero ayo macenga ari kubera ku rugamba nabyo ntago nabihakana kubera yuko urabona ko ntago bishimiranye nyuma yo kutishimirana kandi ntago mu byukuri bakomeza nyine guhuza kuko urumva FRDC ubwayo n'imbiri guhunga urugamba ubwabyo iramutse iri guhunga urugamba nka kwa kundi mwabonye wenda ababa bari kuboherwa ku rugamba bikarenda niyo barasa hejuru urumva noneho ari kubwirwa n'umuyobora wo muri FRDC ibaze noneho ari kubwirwa n'umuntu utari wo mu gihugu cye ngo tugende tujye kurwana urumva nabo ubwabo bashobora no kuba baratsana cyangwa se ntibumvikane mw'ubwo buryo rera yo macenga nayashobora kuba yabaho pe birashoboka rwose yego kugeza ubu ngubu urushya n'uruza rumeze gute ndavuga mu mihanda itandukanye yaho ngaho mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru nyuma yo kwemva 23 fashe uyu mushyi wa Mushaki uherereye mu birometero 32 uvuye Goma ubuhahirane bwifashe gute hagati y'abaturage batuye mu bice bitandukanye urumva mu byukuri ntago bintu biragenda neza biracyameze nabi urebye ntago cyari byagenda neza rwose kubera yuko hari imihanda imwe n'imwe ifunze ibingibi rero nibyo bituma ntago ubuhahirane bwari bwatangira rwose biracyasa naho ubuzima buri bufunze mu byukuri buriya uko byasa kose biri buze kujya ngo mu buryo igihe M23 yawe imaze guturiza muri uyu mujyi wenda hari imihanda imwe n'imwe ihita ifungurwa noneho wenda ubuzima bukaba bwagenda neza ariko ubwo rwose biracyari hari ibyo tujya kwita mucanganyiko biracyari mucanganyiko urebye yego wari watubwiye ko FRDC yari imaze igihe iri kurunda ibimodoka by'intambara muri aka gace ka Mushaki mu mirwano yabaye mu 23 kaza kuba yasoza yigarura uyu mujyi nta bimodoka by'intambara bya FRDC byafashwe nago turabimenya ariko M23 ubwayo yavuze yuko hari intwaro yafashe ndetse n'amasasu uko byasa kose nubwo bakunda guhisha amakuru yo gufatwa cyane cyane ko intwaro ziremereye bakerekana intoya ariko uko byasa kose ntabwo byaburamo kubera yuko ibi bice byose byari bibitsemo rwose intwaro zo ku rwego rwo hejuru harimo n'ibimodoka tujye ko harimo bimwe bari baranze gukoresha ariko icyo nkubwira ntabwo rwose byabura ntabwo byabura birashoboka cyane yego birashoboka cyane kugeza ubu ngubu abahunze mu makuru kawaye yampaye kare yambwiye ko bamwe bari bahunze bagarutse Mushaki kuki abaturage bagarutse Mushaki bakava muri mu bice bigenzurwa na guverinoma urumva nyine ni ibisanzwe babaza makuru cyane cyane aho M23 igeze babazi ko nta kibazo na kimwe kiba gihari ubwo rero ndatekereza niyo mpamvu baba bakomeje n'ubundi kugaruka mu bice bitandukanye byarangije kwizerwa yuko rwose byagezemo M23 kubera yuko aya yose amakuru y'ibihuha na M23 ubwayo rwose babyitangarije yuko barangije gutaha mujyi wa Mushaki kandi rwose aho bageze bagerageza gushyira ibintu ku murongo ku buryo n'ubundi bituma abaturage batahahunga ahubwo bahasanga yego kugeza ubu ngubu unyemerere ngucire umugani yego hari abavuga bati abatajya ibwami babeshwa byinshi abandi bati ngo inyoni idakenga sinzi cyangwa se umwana utumva intabazirira ku muziro unyemerere dusimbukire kubicaye kuri parade de la nation ndetse tujye no mu rugo ruruta izindi zose ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwa Perezida Tshisekedi aho biri gutangazwa ko yatangiye guhungisha ibintu bye by'agaciro atinya ko ashobora kuba adato atazatorwa bikaba ibyago unyemerere untize umuntu utumwe n'igice ngo usomere ibi ngibi maze uzunganirize uko ibintu bimeze ndetse n'ibyo wamenye
Yego umuryango wa Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo watangiye kuba wahungishwa kubera gutinya ko uyu mugabo ashobora kuzatsindwa amatora aho umuryango we ndetse n'ibintu bye by'agaciro bizatangiye guhungishwa ibiro bikaba byagaragajwe n'amashusho ari gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga agaragaza indege yo mu bwoko bwa Falcon yahagurutse ku kibuga cy'indege i Kinshasa ku itariki ya gatanu Kuboza ikaba yarerekerezaga i Bruxelles mu Bubiligi mu masaha y'ijoro ikaba yaririmo ibikoresho by'agaciro bya Perezida Tshisekedi hamwe na bamwe muwo mu muryango we nyuma y'uko indege yahagurutse i Kinshasa umwe mu bagize umuryango we yatangajwe ko kubera igikorwa cyo kwiyamamaza impungenge z'umutekano mu muryango wabo zagiye ziyongera bituma rero bahitamo guhungisha bimwe mu bikoresho bizabo ndetse bahungisha bamwe mu muryango wabo ndetse bikaba bivugwa ko nta wamenya uko ibintu bizagenda amakuru ari kuba yakibazwa na benshi ashyanyero n'uburyo uyu mugabo ari kwiyamamaza azi neza ko afite impungenge aho rero benshi bavuga bati kuki yamamaje abona bizazana ibyishimo bisa naho ari zero mu muryango we cyangwa se ibyishimo bikajya muri mayinaza aho rero benshi bavuga bati Tshisekedi byari gukora wagira ngo arabanda korera ni mugihe kandi indorerezi za politike zirimo gutekereza ku mpamvu zishobora guterwa no kwimurwa ku bijyanye no kuba umuryango uri guhungishwa bwana Omar Shukrani ndakumva kuba Tshisekedi atangiye kuba yayabangira ingata yahungishaho mu muryango we bivuze iki yaba atari kwigirira icyizere cyangwa hari amakuru y'ubutasi yaba yaramenye ashobora guteza ibyago umuryango we mu byukuri wenda urumva ni ibintu bijishe cyane kugira ngo uzamenye ibyo mu rugo wa mugani wawe ruruta izindi mu gihugu byaba ari ibintu bigoye cyane ariko ndatekereza ntago aribo mu perezida bya bibayeho bwa mbere cyane cyane mu gihe hariho ibikorwa nk'ibi ngibi by'amatora nubwo atari amakuru natohoje neza ngo menye mu byukuri uko bimeze ariko nanjye nari nayumvisheho kandi ariko ni ibintu byumvikana kubera yuko ukurikije uburyo bimeze cyane cyane bijyanye n'ihangana ry'amatora magingo aya ngaya biragaragara ko Perezida Félix Antoine Tshisekedi afite amahirwe make yo kwisanzura cyane muri aya matora niyo mpamvu rero isaha n'isaha agomba gutegura ko aramutse atsindwa amatora yahita areba ukuntu nawe yaba atarimo agaragara mu gihugu kuko murabizi akenshi na kenshi uyu muperezida yagize ibibazo cyane cyane kuri manda ye nk'ibi bibazo byose by'intambara uri kubona biri kuba isaha n'isaha wajya kumva ukumva hahise habaho gutabwa muri yombi ku ruhande rwe bitewe na bimwe mu byaha yaba arimo yashinzwe urumva rero uko byasa kose yaba ategura aho ashobora kuba yahungira kandi murabizi bene biriya bihugu bikunda rwose guhungisha abantu ndetse n'iyo umuntu abihungiyemo bamuhereza ubuhungiro nyine nta cyo gukurikiranwaho kiba gihari urumva rero bishobora kuba rwose birimo biraba tuzagenda wenda tumenya mu by'ukuri uko byaba bimeze Yego ku munsi w'ejo twabigarutseho ku munsi w'ejo washize kwa gatatu aho Tshisekedi yahuye na bamwe mu bayoboke be bo muri Zarendo bamwizeza intsinzi ijana ku ijana mu matora komanteri zabayiziye nyuma yuko bamwe bavuze bati bishobora kuzamera nabi cyane bamwe bakabihuza n'ibyigeze kubera i Burundi aho ubuyobozi bwari buriho bwakotoje ndetse buha imyitozo bamwe mu bo bise imbonerakure ibyaje kuva mu bwicanyi kuba Tshisekedi yatangiye kwizera abazarendo ndetse bakaganira no kubijyanye n'amatora abaturage barabivugaho iki by'umwihariko abasesengura ibijyanye na politiki urumva nyine magingo aya ngaya bafite ubwoba baravuga bati noneho aba bazarendo tuzabakira gute bizagenda gute noneho mu bijyanye n'ibikorwa by'amatora igihe bazaba ariho babikontoroye aho abantu bamwe na bamwe ntibazahasiga ubuzima cyane cyane n'abamwe bashobora kuba bazagaragara wenda ku mirongo yabajya gutora umukandida uyu n'uyu udashyigikiwe n'abazarendo urumva nyine bizaba ikibazo gikomeye cyane igihe bazaba bari ku byumba by'itora igihe bazaba bari mu mirongo y'abatora bizaba ikibazo gikomeye cyane bishobora kuzatuma ndetse hari bamwe batisanzura bitewe no gucungana mu
mubyukuri nabo bazarenda urumva benshi ibabigiye ubwoba cyane bakurikije ibikorwa byabo nyine bisanzwe je ku munsi weje ubwo ndarebaga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye by'umwari ku kungingo z'abasesengura ndetse bakaninjira byimbitse mu bijyanye na politiki ya Repubulika na ya Demokarasi ya Kongo bagaragazaga ko Kisekedi nta mahirwe menshi afite mu ntara kivu ya Majyaruguru aho bagaragazaga ko Moise Katumbi afite icyizere afite icyizere cyo kuzatorwa ku kigero cya 65% bakagaragaza ko Kisekedi afite amahirwe yo tsinda ku kigero cya 5% kuba mu ntara kivuye amajyaruguru Kisekedi nta mayirwe afite mu gihe akomeje kwarondi imbaraga nyinshi za gisirikare kugira ngo ikibazo gikemuke ubona ari impamvu abaturage babo batamufitiye icyizere urumva ikiriho wendi cyambere na mbere kigaragara ni kimwe gusa nuko mu byo yasezeranyije byose abaturage bo muri kivuye amajyaruguru cyane cyane kubahesha umutekano nta na kimwe bigeze bageraho icyo ngicyo rwose nicyo cya mbere ikindi kuba nyine iyi ntambara n'ubundi ikomeje kumunanira akomeje no kwigiza nkana kandi ibiganiro kandi ibiki byose byatuma igihugu gisubirana umutekano nyine biri muri bimwe mu bituma atagirirwa icyizere ndatekereza ni byinshi ariko ibyo nibyo by'ingenzi yego Dr. Denis Mukwege ufite ibitaro bikomeye mu mujyi wa Bukavu byita ku badamu bahohotewe yari yarishejwe urukundo ubwo yatangiraga urugendo rwo kwinjira mu bikorwa bya politike ariko kuri ubu biri kugaragara ko nta bari kumushyigikira ubona byaratuwe n'iki kugira ngo niba ndi buvuge gufropinga nk'ibyo dusanzwe dukoresha simbizi no urumva ahanga ikiri ho magingo yangaya bisa naho ntago ari uko adashyigikiwe buri kuko nawe hari intara zimwe na zimwe cyane cyane nk'iyo yubatsemo ibitaro bye aho bamukunda cyane abandi kandi ubonye bisa naho byagiye biterwa n'amarangamutima y'abantu kubera nyine gutekereza ngo ni umuntu mwiza ni umudokteri ukunzwe yakoze ibikorwa byiza mu gihugu ariko nanone hari abantu bamaze igihe kinini muri politiki ndetse bayikina ari yo yonyine reka dusoreze aha ngaha bwa Nomari shukurani ngushimire cyane murakoze murakoze